yagiye gusenga ageze mu kiliziya narinye simbi kangwa bari bajyanye n'ibinde babari bajyanye n'abajyagarihe bari bajyanye igihe cy'imigambi barababwira bati mugiye gutaha irinde turarikira ubutunzi ikiva nka pate y'imukareku igisi n'ibibatware bitwararike bitazava aho birinda kubasa kandi ejo mukagenda mukabisiga bazuba ryaratiza byumvi simbi kangwa yari yabipira n'ibideba yari yasoti bajyagahehe yari yitaye yewe simbi kangwa we nako ngo witwa n'ibindi ubeze uvunira ibiti mu matwi n'ikazi kawe bajya mwanga kumva ntiyanze kubona jya ugenga aho kanyagwa imfubyi yuzura mu rusaku bwa nyiri uko umushyitsi yumviraho ngagapfa kamuriwe n'impongo kandi ngugirira hatatumiwe bamwita umusazi ariko kandi mubimenye neza ukuri gushyirira mu biganiro wiyumviye uko bajyaga yazize kwirata no kwifuza kwirarira no kwiyemera yanga kugirwa inama no guhanura none nawe ujya muri kiliziya bakwigisha ukumva ukananirwa no kumvira muri bazumva ryari na bagenzi be babwiye bati mugiye gutaha mwirinde turarikira ubutunzi ikiza mwafashe n'imukareko n'ibyinshi n'ibibatware mwitwararike bitazava aho birinda kubasa kandi ejo mukagenda mukabisiga bazumva byaratinda by'umwiza simbi kangwa yari yabipira n'ibideba yari yazo bajyagahehe yari yitaye bazima ajyanye abakiva gusenga yageze mu nzahura n'akanyoni aragafata agiye gukita akavuga kati wa mugabo we winyica hari abantu nemerewe guha umugisha nkaba gukira no gukizwa naba mpfuye nabi ngiye nabibahaye kandi nawe ndabona barigore mu by'ukuri uko mbibona ukwiriye gukizwa bazumva ryarabyumvisa twama gukira ngatunga ngatunganirwa maze ibyo gukizwa bikazaza nyuma akanyoni kati rero hari ibintu bine ugomba kubahiriza kugira ngo uzagere kumva ubutunzi ushaka untege amatwi neza mbikubwire ntihagire na kimwe kigucika icya mbere kirazira kurarikira ubutunzi icya kabiri kirazira kurekura icyo wafashe icya gatatu kirazira kwiyumvira cyane kuko byagutesha umutwe icya kane yewe cyo kirakomeye cyane ujye kwenda kikubwira ngeze muri kiriya giti akanyoni yari atarekuye kageze muri cya giti karamwitegereza maze kamubaza kati wa mugabo we ubwo se we bita sinumva yabo harya ubwa kabiri nakubwiye mbese ingo kirazira kure kuri icyo nafashe none se wande kuri iki bantu bajya batangira kwiyumvira cyane bibaza ibimubayeho n'uburyo bimugendekeye akanyoni karamwitegereza maze kamugira kati wa mugabo we harya ubwa gatatu nakubwiye ngwiki ngo kirazira kwiyumvira cyane kuko byanesha umuti none se ubwo ni mubiki icyo mubwiye turihombeye ushije imari ikomeye cyane uko muri inda yanjye ureba uzemo ntabwo nyinshi cyane zirangana n'uwo mutwe wawe bazumva ajya arabyunsi atangira kukwinginga ati wa kanyoni we rwose wagarutse
Nare wa nifumbia nukuri koko ni mutambesha. Niwa koko miyo ndewe uze muzamu nyishi chane zingana nuyu mutwe wanje. Akanyoni kamitegeza akavuga katari ko umva nariko. Anja, ubundi bwa mbere nari nakubwiye ngo iki. Ngo kirazira kwiyumva. Wachira zira kurari chiru mutunzi. Nere sumudura nshaka ichiko nga mauri lo yanje nawe. Aliko koko nani sonu jiru. Uba kakaduri imajiru. Deka mwibuti. Moji yego taha. Nirinde kurari chiru mutunzi. Ichiza mapashe ni mukareko. Nu mi batware mi sarari keri taja fa oziri nda kuasa kadejo mukajenda mukabisiga bazumba byara tumba byombe simbi kangwa yari yabipi nibinde bayari yaso bajya gahe yari itayi. Ibyabaye kuri bazumba ryari na bagenzi be twese biratureba tubyibazeho ese ibyo tubwirwa ibyo twigishwa tubikomeraho tukabyikomezamo nagiye twemera tutemeye cyangwa tukumva tukananirwa no kumvira. Sangamwe baba jaga henanu abavara nibatugikora nk'ibyo bakoze kandi igihe kirimo kidushirana abiteguye kujya mu ijuru nibarita twe tuzabaturiye abiteguye kujya mu ijuru nibarita twe tuzabaturiye.